n'ubuhanuzi wirinde bitazagusohoraho. Biravuga ngo ab'imbere bazaba ab'inyuma. Wirinde rero ibyo bitazagusohoraho. Ushobora kuba utemera ubuhanuzi, ushobora kuba utemera yuko Imana ivuga, ariko Imana iravuga. Rero Imana yaravuze kera, n'uyu munsi Imana iracyavuga. Ushobora kuba utemera ntukagwanya Imana, ushobora kuba utabyizera, ariko Imana iravuga. Iyo umuntu rero yase kumva ko atizera yuko Imana ivuga, yemera yuko Imana ivuga ibyo bamuhanuriye bisohoye. Icyaha kitunatugiye ku rugi, icyaha kirabunze, ni wowe cifuza wari ukwiye kukinesha. Nshuti yanjye uteze amatwi, Imana iravuga. Nubwo harimo abantu babyitira, nubwo hari abantu babesha, nubwo hari abahanuzi b'ibinyoma, ariko Imana iravuga. Haracyari abantu bavugana n'Imana. Imana irahari, iravuga. Uko yari kera n'uyu munsi ni kwiri. N'ubu irimo ivugana nawe. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Ibyo bizaba ryari? N'ikihe kimenyetso cyo kugaruka kwawe? N'ikihe kimenyetso c'imperuka y'isi? Iby'Imana yavuze dore bigiye gusohora, kuko Imana itabesha, ntabwo ari umuntu ngo ibeshe. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Iby'Imana yavuze dore bigiye gusohora, n'ibitarasohora mugiye kubibona. Yesu wewe wamwihakanye kangahe? Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Mbasuhuze inshuti za Gusenga everyday. Nizere ko mumeze neza mu bisanzwe. Muri kumwe nanje Mana Kisedware, abari mu Rwanda shalom shalom, abari mu Afrika mwese mumva ikirundi n'ikinyarwanda ndetse n'ikinyamurenge shalom shalom. Abari ku mugabane wa Burayi shalom, abari ku mugabane wa Aziya shalom, abari ku mugabane wa Amerika shalom, abari ku mugabane wa Oceania shalom. Turabakiye ko gusenga everyday, ni gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, ko no gusenga uzaneshwa. Abantu bose bananiwe, bose no gusenga baraneshejwe, basubiye inyuma. Ndakwifurije inshuti ya Gusenga, ukurikiye Gusenga bibi tugusaba gukomeza gusenga, ntugasigeho gusenga. Usenge buri munsi, gusenga buri munsi. Imana umugisha. Tuganira ku ijambo riri mu byakozwe n'intumwa gisha 13 guhera ku murongo wa 40. Aya magambo muraza kuyasoma. Paulo yarageze muri Antiokia ya Pisida, rwari urugendo rwa mbere. Paulo ari mu rugendo. Muri urwo rugendo rero ngo yahageze ku isabato muri Antiokia ya Pisida. Ahageze rero asanga arimo barasoma isabato. Isabato ngo bayisoje, ngo umuyobozi w'isinagoga aravuga ati, bene data bagabo muri hano, nimba hari umuntu ufite ijambo ryo kuvuga nahaguruke arivuge. Ku murongo wa 40 Paulo aravuga ngo mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Isabato bayisoje ngo barababwira ati, rero bagabo bene data, aya magambo udusomeye kuri isabato, ku isabato itaha uzongere uyidusubiriremo. Ntibari bumvise isomo. Mwirinde rero ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohora. Ushobora kuba utemera ubuhanuzi, ushobora kuba utemera yuko Imana ivuga, ariko Imana iravuga. Twaza kubakinira video imwe mubona kuri za social media, izi imwe mubona izasaga n'izimuzanyiro. Imana yaravuze, iravuga ngo ngiye kunyura kuri izi mbuga nkoranyambaga. Irabivuga. Twaza kubakinira ka video mukarebe. Message ikomeye. Nabonye akazu k'abantu benshi bagera kuri 5 kuri izi mbuga nkoranyambaga, basa naho banditseho ibyapa bitanyeganyezwa. Imana irambwira ngo igiye gukora umukwabo, isenye inama z'abo bantu 5. Ntabwo nzi amazina yabo, sinababonye amasura, ariko kandi hari abantu 5 kuri izi mbuga nkoranyambaga. Uyu mwaka 2024 Imana imanukiye, iraza kubonana nabo, iraza guhura nabo, iraza kubaha isaka, iraza kubasaka, kora checking, iraza kuba checking kuva mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gitwariro cy'umutwe. The pili ase eno. Imana irambwira ngo genda ubivuge nubwo wahagurukirwa, ariko ndi kumwe nawe. Rero
Imana yaravuze ngo ngiye kunyura mu nsengero. Izi sengero yanyuzemo Imana ibirimo ko nta musaruro Imana yari ifite muri izi sengero. Benshi bari babihinduye business. Ntabwo ubutumwa babwiriza bwari ubutumwa bwo kubwira abantu ngo bahinduke, kugira ngo abantu bakizwe, kugira ngo abantu bave mu byaha. Bwari ubutumwa bwa business bwo gushaka indonke. Ntabwo Imana yarabivuze ngo ngiye kunyura mu nsengero. Wirinde rero ibyahanuwe n'abahanuzi bidasohora. Ushobora kubutemera ku Imana ivuga, ariko Imana iravuga. Kuba turiho Imana yavuze ngo umuntu nabeho, umuntu abaho. Iyi tureba n'amaso Imana yavuze ngo isi nibeho, ibaho. Ibi tubona amanywa na nijoro Imana yavuze ngo bibeho, bibeho. Niyo mpamvu habaho kubisanya amanywa na nijoro, nuko Imana yavuze ngo bibeho. Rero Imana yaravuze kera, n'uyu munsi Imana iracyavuga. Ushobora kutemera ntukagwanya Imana, ushobora kutabyizera, ariko Imana iravuga. Iyo umuntu rero yase kumva ko atizera yuko Imana ivuga, yemera yuko Imana ivuga ibyo bamuhanuriye bisohoye. Twese dusenga kera, Imana ibwira umukobwa ari mu iteraniro, amubwira ati rero umukobwa udasenze ugiye kugwa mu byaha ntavuze. Igihe gito bamuhanura naho bigiye kuzabera ko Imana igiye kumusubiza. Yari musubije agiye kwiga hanze y'igihugu. Ibintu byarasohoye, umukobwa yaraguye. Imana yayimubwiye, wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Imana yabwiye Adamu, irabwira Adamu, muri ingobyi ya Edeni ibirimo byose wemerewe kubijya, ariko igiti kimenyekanisha iciza n'ikibi ntuzakijyeho, kuko umunsi wakiriye uzapfa. Ibyahanuwe bimusohoraho, yirukana mu ngobyi ya Edeni. Impamvu mubona ibintu bitugeraho byinshi, yaba indwara, yaba ibiki, yaba ibyo duhura nabyo byinshi cyane, ni ingaruka z'icaha. Ibi ni Imana yavuze. Imana yaraje ibwira Gahini, iramubwira Gahini, we nukora neza uzemerwa, ariko nudakora neza icyaha kibunze ku rugi. Muri ibi biki bivuga ngo kibunze ku rugi. Bibiliya y'Ikinyarwanda Bibiliya ngo icyaha citunatugiye ku rugi, ariko Bibiliya y'Ikirundi ngo icyaha kibunze ku rugi ni wowe cifuza ngo warukwiye kugira nte kukinesha. Ni Imana yarimo iramuburira, bwari ubuhanuzi. Imana yarabireba, iramubwira ngo Gahini, we kora neza, nukora neza uzemerwa. Bantu muduteze amatwi muri ku mpande zine zitandukanye, mukore neza muzemerwa. Mwirinde gukora ubugome, mwirinde akagambane, mwirinde inzankano, mwirinde amashari, mwirinde buri kintu cyose. Nukora neza uzemerwa imbere y'Imana n'imbere y'abantu. Nukora neza, nkwifurije gukora neza. Ariko nudakora neza, icyaha citunatugiye ku rugi, icyaha kirabunze, ni wowe cifuza, wari ukwiye kukinesha. Ibyahanuwe bisohora kuri Gahini, yica Abeli murumuna we. Imana iragaruka iramubaza, Gahini, we Abeli ari hehe? Ngo narumwungere, nije nashizo kumurinda. Imana iramubwira ngo Gahini, we amaraso ya murumuna we Abeli arimwe arantakira, guhera ubu urirukanywe, ugiye kuba inzererezi, uzabigicemuke, kandi uzakubona wese azakwica. Gahini ngo abwira Imana ngo, Mana umpaye igihano kirenze. Imana ngo imushyiraho ikimenyetso, uzabona Gahini atazamwica.
ibyahanuwe bimusohoraho. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Wirinde. Ushobora kuba utemera ko Imana ivuga, ariko Imana iravuga. Nshuti yanjye uteze amatwi, Imana iravuga. Nubwo harimo abantu babyitira, nubwo hari abantu babesha, nubwo hari abahanuzi b'ibinyoma, ariko Imana iravuga. Haracyari abantu bavugana n'Imana. Imana irahari, iravuga. Uko yari kera n'uyu munsi niko iri. N'ubu irimo ivugana nawe. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Wirinde nshuti uteze amatwi gusenga, wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Ibihe turimo ni ibihe byahanuwe. Ni ibihe byahanuwe. Iki gihe turimo ni igihe cyahanuwe. Yesu hari amagambo yavuze ubwe. Bamubajije ngo bari basohotse mu rusengero i Yerusalemu, ariko ngo n'intumwa ziwe zimwereka ngo urusengero rw'i Yerusalemu ukuntu rwari rumeze neza, rwubatse neza, ngo bararumwereka ngo arurebe. Yesu arababwira ngo iyo mumenye iby'amahoro, arabwira ati uru rusengero mureba nta buye rizasigara rigeretse ku rindi. Ngo bicaye ku musozi wa Elayono, ngo baramubaza bati ibyo bizaba ryari? Ni ikihe kimenyetso cyo kugaruka kwawe? Ni ikihe kimenyetso c'imperuka y'isi? Yesu arababwira ngo hazaba abahanuzi b'ibinyoma, hazaba impuha z'intambara, hazaba ibyorezo, ubutumwa buzabwirizwa isi yose. Ibi ngo numubibona, hari no kubaka ruriya rusengero rw'i Yerusalemu. Ibyo ni ibimenyetso Yesu yavuze. Hari ibimenyetso Pawulo nawe yavuze avuga mu by'iminsi y'imperuka. Iki gihe turimo nyene yaravuze ko abantu bazaba bikunda badakunda babo. Iki gihe turimo abantu ntibakunda babo. Iki gihe nta inshuti zigikundana, abavukana ntibakundana. Ni gihe cya nyuma. Ibi ni ibimenyetso biranga kugaruka kwa Yesu. Ni ibimenyetso bigaruka kuza kwa Yesu. Ngo hazabaho abantu intashima, bikakaza, ngo batumvira ababyeyi, abagambanyi. Hazabamo n'abagabo bumboka. Breki rundi biravuga ngo banyengetera mu mazu bagatwara abagore buzuye kwifuza. Hari abagabo barimo batwara abagore b'abandi, abagore batwara abagabo b'abandi. Ni igihe cyahanuwe, ni igihe cya nyuma. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Mugabo unteze amatwi, wirinde abagore batagutwara, kuko byarahanuwe. Ibintu byahanuwe bitagusohoraho. Mugore duteze amatwi, wirinde abagabo buzuye kwifuza batagutwara, kuko n'ubuhanuzi bwahanuwe. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Ushobora kutizera ko Imana ivuga. Imana iravuga kandi Imana irasohoza. Imana iravuga kandi irasohoza. Wirinde rero ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Bibiri tubwira kubigenzura, kubigenzuza ijambo ry'Imana. Biba no dusaba kugenzura, ariko ntidupinge. Imana iravuga. Yahoze ivuga kera, n'uyu munsi iravuga. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi. Bibiliya avuga ngo nkuko byari mu gihe mu minsi ya Nowa, niko bizaba no muri iki gihe tugezemwo. Iki gihe kibi, igihe cy'ubugambanyi, igihe cy'amashari, igihe cy'abantu bakunda impiya, igihe cy'abagambanyi, igihe cy'abantu bishira hejuru, igihe cy'inzankano zikomeye, igihe cy'imbaraga zikomeye, igihe abantu barimo barigaragaza. Bibiliya avuga ko mu gihe cya nyuma ubwenge buzagwira, ubwenge buzagwira cyane. Nibigaragaza kugaruka kwa Yesu. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho.
ibi Bibiliya dufite ni byahanuwe birimwo bimwe bigenda bisohora. Ushobora kuba rupinga ariko Imana iravuga. Ibi by'isengero Imana yabivuzeho bitaraba. Ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo abantu ngo bapanze ibintu ngo baje baravuga ibintu. Imana yaravuze ngo Imana igiye kunyura mu nsengero, irabivuga, hashira igihe ibintu birasohora. Iyo ni Imana, ni Imana yabivuze. Imana yavuze ngo igiye kunyura kuri izi mbuga nkoranyambaga, n'ubu biracahanyura. Ibyo byarahanuwe. Wirinde rero ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Imana ibahumugisha cyane. Gusenga everyday turabakunda. Mu inshuti zacu turabakunda. Imana ibahumugisha cyane. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitaba. Niko Pawulo yabwiye iteraniro ryo muri Antiokia ya Pisida. Yarabonye akanya gato, ariko kano kanya yarabonye ntiyagapfusha ubusa. Ntupfusha ubusa umwanya Imana iguhaye. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Wirinde ibyavuzwe n'Imana bitagusohoraho ngo dore tangara. Ibyahanuwe bizasohora, nta kizayibuza gusohora, bizasohora. Ahabu yari yifitiye abahanuzi be, arangije bari abahanuzi b'ibinyoma, baramubwira ngo genda uterera Ramoti Gileyadi uzatsinda. Ariko Yehoshafati abarebye abona nta mwuka w'Imana barimo, arabata ariko uretse bano nta wundi muntu yadusiguriza, yatubariza Imana mu izina ry'Uwiteka, yatubwira amakuru avuye i Siyoni. Ataracyariho umuntu umwe, ariko uwo muntu ntabwo ampanurira neza, ntabwo avuga ibyiza kuri je, atitwa Mikaya. Aha Yehoshafati aravuga ati mutumeho, ngo bamutuma abantu baje kumuhamagara. Ngo uwagiye kumuhamagara yitwa Zedekiya, ngo aramubwira ati rero atumenye yuko abahanuzi bose bahanuye yuko baje gutera Ramoti Gileyadi, nawe uramenya nugerayo uhanure nk'uko abandi bahanuzi bageze. Ati ndakurahiye ndi buvuga ico Uwiteka ari bumbwire. Ngo hageze ngo ahabara ati niko Mika, nje gutera Ramoti Gileyadi uzahatsinda. Ati genda uhatera. Ariko Mika uzageza ryari kutambwira mu izina ry'Uwiteka? Rero nkubwire noneho ingene Uwiteka avuganye nanje. Arambwiye ngo arebye Abisirayeli abona n'ingabo zitagira umuyobozi. Ahabu abwira Yehoshafati sinari nakubwiye. Mikaya itamubwira ati noneho mve nkubwire, noneho ngize yerekwa. Mbonye Imana iri mu ijuru ivuga ngo ninde yaje kosha Ahabu akogwa mu ntambara. Ngo umwuka mubi nguraza uhagara imbere y'Imana, ngo ni jewe ndabishobora, ngo ndagenda nihindure mu bahanuzi b'ibinyoma bamuhanurire yuko agiye gutsinda. Imana ngo irabwira uwo mwuka mubi ati genda urahatsinda. Ngo maze umugaragu yari ngaho ngo akubita ikofe Mikaya, aramubwira ati ariko se iyo Mana yavuganye nawe? Aramubwira ati okay, uzabimenya umunsi wawe uko winyegeza wihisha munsi y'igitanda, niho uzamenya yuko ibyo mpanuye ari ukuri. Ngo Ahabu ngo arangije aravuga ati rero abwira ngo umuhungu wiwe n'uwayobora gereza, aramubwira ati mumufate, fata Mikaya mumushire muri gereza, mumuhe ibiryo by'agahemano kugeza igihe nzagarukira mvuye ku rugamba ntabarutse. Mikaya aramubwira ati nugaruka muri intambara ukagaruka, nzaba ntahanuye mu izina ry'Uwiteka. Ibyahanuwe kuri Ahabu bimusohoraho. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Umuhanuzi Elisa yigeze hanura yuko i Samariya hariho inzara ikomeye, hanura ko bigiye guhinduka. Ariko umugaragu yari akomeye ngaho, ukomeye, umusirikare ukomeye, aravuga ati ibyo nubwo amadirisha y'ijuru yafunguka ntabwo byashoboka. Aramubwira ngo noneho uzabirebesha amaso ntabwo uzabijya.
ibyahanuwe bimusohoraho, baramukandagiye bukeye ibyo byarabonetse, baramukandagira arapfa, yabirebesheje amaso ntiyabiriye. Wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bita gusohoraho, dore n'iby'Imana yahanuye byinshi bigiye gusohora, nubwo mutabyemera, nubwo mutabyizera, ibintu byinshi Imana yavuze bigiye gusohora, mugiye kubibonesha amaso, mugiye kubyumvisha amatwi. Iby'Imana yavuze dore bigiye gusohora, kuko Imana itabesha, ntabwo ari umuntu bibeshe. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Iby'Imana yavuze dore bigiye gusohora, n'ibitarasohora mugiye kubibona, mugiye kubibona. Mwirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Yesu yabwiye Yuda ari kumwe n'izindi ntumwa, Yesu ngo bicaye bari kumwe n'intumwa, yarababwiye ngo umwe muri mwebwe agiye kungurisha, ariko yataba yaravutse. Abigisha baramubaza ati si ni jewe? Uwundi ati ni jewe. Uwundi munsi aravuga ati tugiye gukoreza tugiye gusangira, dukoreza rimwe mu isahani, uyo niwe ugiye kungura. Yuda yari ahari, yarabyumva. Yesu arangije aramubwira ati rero icyo ugomba gukora gikore vuba. Yesu yari yamubwiye, aramubwira ati uyu muntu ugurisha umwana w'Imana iyaba ataravutse. Ubwari ubuhanuzi kuri Yuda. Yuda ntiyumva, yari afite amatwi ariko ntiyumva. Iki twishe ntitwumva. Iyo Imana irimo iravugana natwe, ivugana natwe ngo twirinde, iravuga ati wirinde ibyahanuwe kuri Yuda. Yari yahuye, ibyahanuwe bimusohoraho. Yesu yicaranye n'intumwa, ababwira urupfu rw'iwe agiye gupfa, ababwira ko umwe muri bo agiye kumugurisha, ko bagira baze kumufata. Petero arangije aravuga ati niyo aba bose baguta, je sinaguta, ntibyashoboka ko nshobora kuguta. Yesu abwira Petero ati Petero we, inkoko itarabika uraba unyihakanye gatatu, uraba unyihakanye gatatu. Ibyahanuwe bimusohoraho. Petero yihakanye Yesu inshuro 3. Yesu wewe wamwihakanye kangahe? Umaze kumwihakana uyu munsi, wamwihakanye kangahe? Wirinde ibyahanuwe bitagusohoraho. Bibiliya avuga ngo ab'imbere bazaba inyuma. Ubwo n'ubuhanuzi. Wirinde kuba uri uw'imbere utazaba uw'inyuma. Ubwo n'ubuhanuzi. Wirinde bitazagusohoraho. Bibiliya avuga ngo ab'imbere bazaba ab'inyuma. Wirinde rero ibyo bitazagusohoraho. Bibiliya iravuga ngo nimudakiranuka, gukiranuka kuruta uko abanditsi n'uko abafarisayo, mutazaruha mwinjira mu bwami bw'Imana. Bibiliya avuga ngo abavuga mwami mwami sibo bazinjira mu bwami bw'Imana. Wirinde ibyahanuwe bitagusohoraho. Umuririmbyi umwe yaririmbye aravuga ngo hariho bamwe bazinjira, hariho n'abandi batazinjira. Ariko ndakwifurije wowe ukurikiye gusenga everyday, ndakwifurije kuba muri abo bazinjira, muri abo bazataha muri ico kirori. Ndakwifurije wirinde ibyahanuwe n'abahanuzi bitagusohoraho. Bamwe bazaja mu ijuru, abandi bazaja mu muriro. Abazaja mu muriro ni bande? Abantu bazaja mu muriro ntabwo ari iterabwoba, uko ni ukuri kwanditswe. Bamwe bazaja mu ijuru, abantu bakire Yesu n'umwami n'umukiza, abantu barimo barakora ibyo gukiranuka, abo nibo bazinjira mu bwami bw'Imana. Ariko babandi barimo bagambana, babandi barimo bakora ibyankwa n'amaso y'Uwiteka, abo ijuru bazaryumva nk'amatangazo. Mwirinde rero ibyahanuwe n'abahanuzi bitabasohoraho. Bibiliya irabivuga neza. Yohana yarahanuye aravuga ngo abandura mushishikare mwandura, abakora ibyaha mushishikare mukora ibyaha,
umuriro urahari, mukomeze mukore, abagambana mukomeze mugambane, ariko umuriro bategereje. Abagambana, abakora ibintu bibi, abakora ibintu byangwa n'amaso, abakora ibintu bibi, mukomeze umuriro bategereje. Kandi aravuga ngo abakiranuka mukomeze mukiranuke, abirinda mukomeze mwirinde, ijuru rirahari, ingororano irahari, muzagubwa neza. Bibiliya iravuga ngo mubwire ko abakiranutsi bazagubwa neza. Abakiranutsi umva isezerano bafite, abakiranutsi bafite isezerano ryo kuzagubwa neza. Nimba uri umukiranutsi ahantu hose uri ku isi uzagubwa neza. Iryo ni isezerano, ubwo n'ubuhanuzi buzasohora. Wowe kiranuka gusa uzagubwa neza, ariko umunyabyaha wese ahantu ari ku mpande zine z'isi umva isezerano afite ni ryo kuzamererwa nabi. Ni Yesaya 3:10. Reka dushimire umuntu wakaze subscribe, reka dushimire umuntu wakaze sabone, reka dushimire umuntu uzufata ibiganiro byacu akabisharinga, tukubwire ngo Imana igumugisha. Reka dushimire umuntu udushikira ku murimo w'Imana, nawe tukubwire ngo Imana igumugisha. Dushimire umuntu udusengera ngo umurimo w'Imana ukomeze waguke, Imana nawe iguhe umugisha. Nawe ushobora kuba bwa mbere ugeze kuri Gusenga Eve, tugusaba gukanda subscribe cyangwa gukora sabone kugira ngo uzaze ubone ibiganiro byacu bitakugoye. Imana igumugisha, gaho nawe ubutaha. Shalom shalom. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga.